ibiri ari by'ubutegetsi. Spy is a criminal. To be an spy is very bad. Nous étions étrangers à cette dette. Nous ne pouvons donc pas la payer. Tugatangira ku boycotta producer wa France muri East Africa. Iki ni igice cya gatatu gikurikiye impamvu ari muri Amerika y'Epfo ababanazi ku bwinshi babashije kubona ubuhungiro n'iherezo rya Adolf Eichmann. Uwa kabiri rero dukurikijeho ni Joseph Mengele. Mengele niwe munazi mukuru ku mwanya wa kabiri washakishwaga kurusha abandi bose mu isi, uburemere bw'ibyaha n'uruhare rwe muri Jenoside yakorewe Abayahudi. Imbere ye nta wundi wahigwaga kumurusha uvanyo Adolf Eichmann wenyine. Yari docteur, umuganga n'umushakashatsi w'umuhanga n'ubwenge bidasanzwe kuri serivisi ya Hitler n'imashini y'urupfu yahagurukijwe n'abanazi, igicucu cyayo kigatwikira uburayi mu ntambara ya kabiri y'isi. Docteur Joseph Mengele yahimbwe izina ryihariye, Angel of Death, l'ange de la mort, malaika w'urupfu. None se Mengele ko yari muganga uzi no kuvura rwose agakora n'ubushakashatsi, docteur yakoze iki cyamushyize muri uyu mwanya wo kurinda bamwita malaika w'urupfu? Impamvu nta yindi nuko Mengele yahitanye imfunga z'Abayahudi batabarika, abanda batera ubumuga bwihariye burimo n'ubutari bwarigeze bugirwa n'umuntu n'umwe mwese, biturutse ku bikomere n'ibinyabutabire, imiti n'ibindi bitandukanye yagiye abashyira mu mibiri mu bushakashatsi yakoraga gambiri y'ubuvumbuzi bushya, inkingo n'imiti bitari byarigeze bigirwaho n'abandi. Abayahudi yabahinduye guinea pigs, cochon d'Inde cyangwa cobaye d'experience, ubwoko bw'imbeba zisanzwe kenshi arizo zikorerwa akazi nk'aka ngaka mu byumba by'ubushakashatsi. Uyu munazi mu bakuru bariho kuruta abandi wanashakishwaga hasi hejuru mu ntambara ya kabiri y'isi kirangira, Dr. Joseph Mengele ntacyo atakoze kuri iyi ngingo. Yagiye afata imfungwa nk'ubwo ngubwo z'Abayahudi akazikoreraho ubwo bushakashatsi mu bijyana n'uko umubiri witwara mu gihe ucometswe ku mashanyarazi cyangwa se nanone umuriro umufashe by'impanuka, icyakurikiraho ngo ingaruka zabivamo zivurwe neza cyangwa zirindwe, ndetse n'ibindi bitandukanye. Aba ari nabyo agenda akorera kuri izi mfungwa mu gushakisha inkingo nyinshi ndetse n'imiti ku ndwara zitandukanye yabanzaga guhita batera izo ndwara nyine zarimo icyo gihe nka malaria ndetse n'izindi. Abari uko agenda bakoreraho ubushakashatsi bwinshi burimo n'ibijyana nk'igihe wenda umuntu yaba ajugunywe mu kirere ku butumburuke bunini cyane, cyangwa nanone umubiri ukaba washyirwa ku bukonje bugera munsi ya zeru, ndetse no kumanura hasi amazi aroze, ubugomba kuvura ibikomere by'umutwe, imyuka ihumanya w'abantu bahumeka ndetse n'ibindi bitandukanye, gusimbuza amagufa, imikaya, uturemangingo n'imyakura. Ubushakashatsi bwihariye ku mpanga n'abagore batwite, icyo Dr. Mengele yifuje kubimenyaho cyose cyaba cyisumbuyeho cyangwa cyari gisanzwe, imiti mishya ndetse n'ibindi bitandukanye, inkingo, ibyo byose we n'amatsinda magari yarayoboye arimo abaganga n'abashakashatsi mu by'ubuzima babyishoyemo bahitanye benshi bamugaza abandi muri aba Bayahudi bari barakingiranye mu nkambi nazo ziswe z'urupfu, nk'uko nawe batasibye kumwita malayika warwo. Ikanzu n'uturindantoki byera yera de yabaga cigatiye ibikoresho n'inshinge z'amarozi benshi bavanye mu rupfu. Dr. Joseph Mengele si inshinge, amarozi n'imiti yacigatiye gusa, imbunda n'intambara nabyo yarabifitemo ubumenyi n'ubuhanga bwihariye, ubuhanga yashyize kuri serivisi y'ikibi, ariko yaraze ubwenge akigengesera akavuga make, kandi abandi banazi bakuru bakamwubaha bikomeye. Nawe yari umusirikare kabuhariwe muri SS Schutzstaffel, ishami ry'abari abakomando b'ubuhanga gusumba abandi bose mu ngabo z'Abadage b'abanazi muri ibyo bihe. Yavuye mu Budage yoherezwa ku mirongo ya mbere y'urugamba rwo mu Burayi bw'Uburasirazuba gufatanya n'abandi kwirukana abasoviyeti. N'urugamba yakomerekeyemo, ariko byemezwa ko yanarurwananye ubutwari budasanzwe, anabyambikirwa icyo gihe umudari bitaga Iron Cross. Aho ngaho ariko byihariye ni naho yatangiriye ibikorwa bye nyirizina nk'ibi ngibi byo kwifashisha imfungwa ahanini z'Abayahudi akora ubushakashatsi bwe mu by'ubuvuzi, imiti n'inkingo mu nkambi ya Auschwitz. Muri izi mfungwa yatoteje bidasanzwe, muganga Mengele abo yibasiye cyane barimo abagore batwite, impanga, abana bato, abafite ubumuga bari basanganywe n'abari bageze mu zabukuru, abahindura imbeba zikorerwaho ubushakashatsi. Dr.
Dr Joseph Mengele ni uwa kabiri ku rutonde rw'abanazi bakuru bakoraniye hafi cyane na Adolf Hitler mu mabi byose y'intambara ya kabiri y'isi na genocide byajyanye yakorerwaga abayahudi. Urutonde ruriho abatari bake muri bo rero babonye bamaze gutsindwa intambara bagahunga Burayi, kuko guhunga Ubudage bwabo baguma mu Burayi byo byari ubwayi mu kigunda. Isi yahise ibabana nto, ariko nyuma baza kubasha kwahuranya inyanja bahungira muri Amerika y'Epfo ya ruguru, nayo ntibari kwishuka bahakandagira. Mbere yo gusanga aho honyine ariho yari kubasha kwihisha neza mu gihe kinini, Mengele we yabanje kumara imyaka itatu yose mu Budage nyuma y'intambara ya kabiri y'isi, bakirirwa bamuvuga hirya no hino batanga amatangazo bigisha abandi banagaruka ku mabi yose Mengele yakoze babibwira Abadage mu Budage n'uburyo bari barimo bamuhiga isi yose. Nawe ari ku bwongo bwabyumva turamyeho ngaho mu bwihisho bwe mu Budage mu gihe cy'imyaka itatu yose, maze ariko mu 1949 malaika w'urupfu Dr Mengele banitaga kenshi Anko Mengele aca mu Butaliyano yiyoberanije bikomeye ahava nawe ajya muri Argentine. Joseph Mengele nawe bamufashije gucika Burayi agahungira muri Argentine n'abihaye Imana Gatolika mu Butaliyano. Muri Argentine yahabaye nabwo yiyoberanya bikomeye, ariko mu mafaranga menshi yari afite we ntabwo yihishiriye cyane. Yashinze iduka rikomeye ryacuruzaga ibikoresho bihenze nk'ibyifashishwa mu gukwirakwiza amazi, ibigenzura ubushyuhe n'ubukonje mu nyubako n'ibindi bitandukanye bya mechanical equipment. 1958 bisa naho Mengele yari yaribagiwe icyamuvanye iwabo no mu Burayi muri rusange, arisanzura bikomeye ku buryo yaje gushaka n'undi mugore muri iyo Uruguay agasezerana, ariko kandi no mwirangamimerere agakoresha amazina y'ibwete yisanzuye mu buryo busanzwe nta kwiyoberanya uko ariko kose. Muri Argentine nawe yagumye ku murwa mukuru Buenos Aires, aba muri quartier zitandukanye z'uyu murwa mukuru wa Argentine, ariko acyumva ibyitabwa muri yombi rya Adolf Eichmann abanyayisiraheli bari bamaze guta muri yombi bakamushimuta bakamwerekeza mu nkiko i Yerusalemu. Dr Mengele ubwoba bwaramutashye aradagadwa, ubundi nawe atangira kwirinda bikomeye ku buryo yakoze ibyo ashoboye byose ngo nawe itabwa muri yombi rye nirinagirwaho rizabavune kandi rihende, koko abagerageza kumufata yatangiye noneho kutabarizwa ahantu hamwe inshuro nyinshi bugacya agahindura umujyi cyangwa igice yarayemo akava ahangaha yerekeza ahandi kenshi muri Argentine ntahagume, akajya kwihisha no mu bindi bihugu nka Paraguay na Uruguay mu mijyi itandukanye, ubundi akongera akazunguruka akajya kuba muri Brazil na Chili. Igihe kinini akazunguruka atyo muri ibyo bihugu byose kandi anihinduranya bya hato na hato, ku buryo koko kumukurikirana no kumutata no kumuta muri yombi ibyo byo byari kuba binavunanye nanone. Kuva mu 1945 kugera mu 1979, imyaka 34 yose yashize Dr Joseph Mengele akwepara n'ubutabera yihisha bikomeye, byarangiye n'ubundi ntawe umufashe cyangwa se ngo namuburanishe, nubwo byari byararangije kumenyekana neza ko aba muri Argentine ariko akanazunguruka hirya no hino mu bindi bihugu byo muri Amerika y'Epfo. Mbere ya byose ubutegetsi bwa Argentine bwararahiye bwanga kumutanga ngo agezwe mu nkiko ku busabe bwari bwaratanzwe n'ibindi bihugu bitandukanye birimo n'Ubudage bw'uburengerazuba. Argentine yagiye basubiza ko bizwi neza ko ibyo ashinjwa byose ari ibipapira no ngo ibinyoma bijyana na politiki gusa, ahubwo ko Mengele ngo ari umushakashatsi ukwiye kubahwa n'umuhanga w'ingirakamaro cyane ku kiremwa muntu ngo bamuha amahoro. Argentine yamunambye bityo, ariko igihe cyo kiragera gukwepa ibihano cyangwa se ubutabera kimwe n'ibindi byose nta gituma n'ubundi ubuzima bwo butarangira nyine. Nawe Mengele mu 1979 yarohamye mu mazi ku nkombe za Brazil ubwo yari arimo yoga, ariko ngo aza kugirira stroke mu mazi, n'uburyo amaraso aganamo mu bwonko akica utunyangingo runaka hagakurikiraho igihumura kinageza mu rupfu, ni accident vasculaire cerebral. Ibyo byamubayeho nyine ari mu mazi yoga, nta wamukurikirana gareba ibyarimo, nta n'ubutabazi bwahise bumugeraho, nta warabutswe ibyari biri kumubaho. Guhumeka birahagarara arasamba ahera kwa mira nkeri apfa ubwo, kuko rero ngo yaramaze gupfira aho ngaho ku nkombe za Brazil, aho yari yerekeje ku mazina n'indi myirondoro yose itandukanye n'ibye kimwe n'ibyo yakoreshaga ahubwo muri Argentine n'ahandi, byatumye ngo ashyingurwa nk'umukerarugendo runaka utaramenyekanye. Dr Joseph Mengele, muganga w'urupfu malaika nyirizina warwo Anko Mengele nk'uko bamugarutseho kenshi, umunazi mukuru uwo wahigwaga kurusha abandi bantu bose nyuma ya Adolf Eichmann, n'iryo ryabaye iherezo rye ridafite aho rihurira na hato n'umuntu yariwe mu by'ukuri. Ntatangazamakuru ntawanditse nkuru ku rupfu rwe, nta miryango cyangwa imihango iyo ariyo yose yishyingura, umuntu utazwi gusa waruhamye mu mazi ashyingurwa atyo. Niryo barankuru rusange ryemewe ry'uko byamugendekeye mu iherezo rye nyine, ariko nta n'ufite gihamya neza neza niba ari uko ngo uko byagenze koko, gusa
ntabwo inzego z'ubutasi z'abanyayisiraheli zashizwe byafashe indi myaka kugira ngo nabo bemere neza ko koko yapfuye maze bajya gufata ibipimo forensic bihuzwa n'ibirango by'umubiri byihariye kuri buri wese kugira ngo bashirwe neza koko banamenye ko ari Dr Joseph Mengele ushinguye koko mumva byemezwaga kwitabyaho ashyinguwe niko byagenze basanze ari umurambo we koko ahubwo hari mu mwaka w'1985 n'ukwihisha no gukwepa ubutabera Dr Joseph Mengele yamaze imyaka 34 yose ntawe umuciye iryera mu bamuhize bose ubutaruhuka nabo mu gihe kingana uko ngo koko cyaha kiremereye cy'uruhare rudasanzwe twagarutseho mu ntambara ya kabiri y'isi na genocide yakorewe abayahudi muri ibyo bihe imyaka noneho 40 yuzuye kugira ngo byemezwe neza koko ko yapfuye. Uwo ni Dr Joseph Mengele wa kabiri ku rutonde rw'abanazi bakuru bagize uruhare runini n'ubundi mu mabi yose bakoze ku butegetsi bwa Adolf Hitler barangiza bagahungira muri Amerika y'epfo kwihishayo.